Igitoki n'ubugari burya ni amazi, ni nko gufata amazi ukanywa, nta kintu burya buriya. Ariko buri muntu afite ibyo yikundira. Theo rero akunda agatoki, urumva afite n'aho anabikomora, ni iwabo hazwiho guhinga urutoki za Gatori iyo ngiyo muri Kirehe. Ibintu by'abakinnyi se yarabizi? Urumva nyine yaza ari kubimenya bikuye gusa. Yaje ari umwana w'umushapu ukunda Manchester United rwose. Mbona hari ibintu bya Man City ajya yandika, abana akasete wo Man City abamuzi tukabyihorera, tukabyihorera. Ariko we na Rutamu, ikipe yitwa Manchester United ni ikipe ibari ku mutima. Yaratsindwaga bakarira. Rwose bakarira, bakaburana bikomeye cyane. Ariko wenda bagiye bakora, sinzi, bijyanye n'inyungu zabo za business, simbizi, bagenda bahindura. Umwe ngo agiye kuri Newcastle, Rutamu. Theo sinzi ngo agiye kuri Man City, ntayizi, ntazi ibyayo, ngo agiye kuri Man City, sinzi ibyabateye. Ariko burya n'abafana ba Man U, Theo mu by'ukuri nubwo ari wowe wandekomanze kugira ngo njye kuri Flash, ariko nanjye ku ishuri ni njye wamwakiriye. Ni njye wamwakiriye. Wamuhaye ikaze. Hamwe rero Theo, Kigali ibintu biba bimeze bitya, ibyo bintu byawe by'ubutimide, byo gutinya, ugomba kuba sharp, ugomba kuba sharp, ukavuga, ukamenyana n'abantu, ukagerageza gucreate ikintu cya.